Mvuze ibyo bijambo, ndavuga ibiki ukuntu mvuze ibintu mvuga? Sezeranyije ko nzakuba hafi. Iyo phone se barayizi ko ari iyawe? Sezeranyije ko nzakuba hafi. Nyine akerekana ndetse nsinziriye cyangwa yisubize ko natuze no mu maso. Sinziriye. Sha mureke gato ngira inama deri. Umva, undekure gutya, urumva, umbwire uti ukuntu usinziriye, noneho wowe usigenda ukana. Inkweto si Ndayifite mu mufuka. Witegura amakuru kimwe. Yego, napfukama. Oya, ntabwo upfukama, nta nkweto zakora. Uri vani muri iyi mwezi, uri vani iyi Kuko wanga mwezi. ibirenge byawe, nanjye ntabwo byawe. Njye nkunda ibyanjye. Twagiye, twagiye, komeza umufuke. Bigaragaza. Bitagaragara. Ntabyo mani. Iki cyagaragara we. Eh, pfukamye ntabwo kirambuye, ntabwo Iki kimeze kigaragara. gutyo. Ko muri aba. Gusa gusa. So ubwo se biragenda bite? Chérie, Apfukamye, ariko yahita akwereka ati dore ngiyi. Nizamure muri mwebwe yose. Ntabwo ikwereka. Ndayishyiramo yose. Eh, yose ishyiramo. Kandi igeze hano. Ubanze mu mutwe. Ubwo nasa. Cucu. Shawe. Mama, ndayishyira he? Tabure. Mama, bayishyiramo hano. Oya, Mama Fred, ariko abo bantu bijyana Mama Fred, ndayishyira hehe nyine? Batanga akahe kaboko? Ayigomba aho uba wumva igihe wari wishyira. Bebe, tega. Iya, Ari kumbyinira akabura muri modo. Twagiye, ni recording. Twakoze. Ni scene, komeza, action. Ibaze ko Derek yatekereza umutima akaba ari gufite ubwoba. Umva agatekerezo. Nta kuntu Kazuba yareba hariya akabona buri umwe yakibuka. Agasi. Ubundi wabagaye. Ndakuvanamo ukagira ubwoba. Ibaze ko Derek afite ubwoba. Wese uyifate. Iyi. Si uwanjye. Ikibazo kuri bifatira amafoto. Thumbnail igomba kuzaba iriho amafoto man. Amafoto mwambaye impeta. Jesus. Nzashyiraho ifoto impeta. Kazuba. Tubwire tarakorera kwitwa bikora. Twagiye. Umupfukura. Umupfukura arafatishije amaboko abiri. Napfuye. Baramufatishije amaboko abiri asubiza mu mufuka. Bazatumara. Nawe mubwiye ati Okay. fungura amaso ari uko mbikubwiye. Action. Ntabwo nshaka kumenya. Still rolling. Impeta y'iki? Impeta y'urukundo. Ubwo Chris nawe agafashe Impeta y'urukundo Tubikinnye n'ubudahemuka. gute? Uzantegereze. Impeta y'urukundo n'ubudahemuka. N'ubudahemuka. Uzantegereze. Vuga amagambo y'urukundo mani gawe. Derek ari kudutira tubyumva. Yes, twagiye. Urukundo rwanjye, uri ibyishimo byanjye, Uri amahoro uri amahoro yanjye. Twagiye. Urusha imitoma mwana. Niyo meta uyifate. Yego. Barikodinze. Ntabwo ntabyemera. Oya. Sha ntabwo byaba. Ureka reka ibyo ngibyo abikore. None se iki ni igiti cyazamutse? Ariko Nagutera umugongo. Umutwe wazamuka. Impeta Yesu we. Wabyumvise? Umutwe Impeta w'impeta uyishyiremo kugira ngo Bite mpindukira gutya kugira ngo abantu bose barebe umubiri wose. Ah, barikodinze. Ijya muri ifate. Yego. Ndayerekana. Ubu umuntu yimwe ntibazigera banerera barabaye. 40 umaze kurikodinga iminota ingahe mu Rwanda? Bagiye isoza. Yesu we baby ndumva Mba nabivuze ibyo bijambo, ndavuga ibiki ukunda ibintu mvuga. Nanjye ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Umutima wawe uterera mu wanjye. Mama agatambaro hano. Sezeranyije ko nzakuba hafi. Umwana Uteye ubwoba. Kanze mpite phone. Iyo phone se barayizi ko ari iyawe? Sezeranyije ko nzakuba hafi. Twagiye. None se ino phone Oya. Iyi barabizi. Yiririmbe rero, sibyo? Ukaririmbe mwana. Twagiye. Seni komeza. Wakatinde. Oya. Action.